nashoboye gusarura amashu hano ageze kuri 100. Amashu ageze kuri 100 narayagurishije ishu ndo nagishije. Eh, kini igihumbi ku ishuri mwari. Nuko ko nabonye hafi zaidi y'itwari 3. Itwari 3 yaramfashije kuri studio twa turi mu gice n'imvura izuba ryari byavuye ari byinshi. Nashoboye kubonamo imbuto naguzemo imbuto za soya. Soya nkiye kumanza kuyireba hari narayihinze nayo yarasaruwe dore umusaruro hari nuko byose nabikesheje guhinga kanza nuko ubundi ni minsi minsi kurya imboga abana banjye bashobora kurya imboga abana banjye bashobora kurya kuna twa mbere yo kwiga ntabwo twabona ukuntu uko twarya imboga ariko tutari twarazihinze ariko tumaze guhinga inani imboga tumaze no kumenya ubumenyi kurya imboga nimba bibarira iki mu mubiri bituma abana banjye buri munsi wose igihe cyose nani nyuma atetse agomba guteka kubishyira hamwe n'imboga bitewe n'uko twamaze kumenya nyuma yaho turi gukomeza kugira ngo turebe yuko ejo n'ejo bundi twazakomeza gutera imbere bitewe ko isoko twayivanye nta handi twayivanye mu mashuri yatwize umwaka nitwa Safari Katwa niyo mazina yanjye nashoboye kwiga amashuri ya parmaculture ukwezi kwa gatanu umwaka washize umwarimu wanyigishije yitwa Bisimu Demeriki yashoboye kutwigisha iminsi 11 turi Sweswe atwigisha guhinga imbuto kandi mu izo mbuto twabonyemo umusaruro uhagije ku buryo mwaka karima kuri kureba nasaruyemo amashu 30 yagurisha imitwaro 3 iyo mitwaro 3 nayiguzemo imbuto za soya n'iziriya hariya ibyo ari byose ntabwo nzabura kubonamo umufuko wa soya ni ukuvuga yuko ibyo byose mbikesha parmaculture kandi nkabikesha umwarimu wacu witwa Bisimwa Demeriki nakubwiye ngizi izindi nazo nazibitsa no mu nzu nazo waza azikwereka umusaruro navanye muri mu mashuri bize soya nahinze zindi ngizi none ushoboye kuzanurira bitewe n'ikibazo cy'imvura uri kureba n'umutungo ugaragara kandi ubona wavanye mu mashuri ibi byose mbikesha parmaculture najanje nitwa Kabanga Hatangimana nize parmaculture wanyigishije ni Bisimwa akamaro byamariye narize nararangije ndazi wanye mpinga mashu mpinga cabbage mpinga dodo abana bararya umugore akanezerwa ndetse ngasagura n'isoko harizo njyana mu kari mu soko izindi ngahabaturanye mbese byaramfashije cyane icyo nasaba ni ukugira ngo kuko iyo umuntu wese ageze hano hano iwanjye aravuga ati ibi bintu wabikuye avuga ati aha ibi bintu nanjye ni Imana hari isa naho yabingejejeho twabonye umwarimu wamutuzaniye ni Jambiye ngo twatuzi ngo aturutse icyo nasaba no kugira ngo hari inkunga yaboneka bakaza kutwigishiriza n'abandi duturanye
duturanye hano mu rugo buri muntu akagira karima kuko byadufasha cyane twararebye dusanga isoko ni kintu kiri kibiri n'umushinga wari ukorerwa hano nawo uri kuri kandi imbuto zirahari izi zose ni imbuto mu rugo ziriyo te krima uzejeje hano zirahamenyere no gutaka bya hano kuruta kwaje no gutoza imwe imbuto vanya gisoro cyano rwaguzambere rozana mbere tena handi zere Agenda Ministry as a senior pastor na vile vile ni mwongozi wa clinic Hope ndani ya Chakatu. Nilifurahi sana wakati tulifunzwa kuhusu permaculture. Tulifunzwa na nyuma kufunza nikatia kwa matendo ambayo tumesoma.
uliweza kulima nafasi ambapo kulikuwa kustahili. Nikalima mboga kama vile mnavyoona. Nikalima mapapai, nikasukuma, nikalima dodo na sukuma wiki na vinginevyo tumevuna. Kwa hivyo kama mwongozi wa kanisa nikaona sio kitu ambacho mimi nilikuwa kuikara nacho peke yake, nikaenda kufunza ndani ya kanisa. Nikafunza watu yote wa kanisa nao kwenda kulima mboga kwao. Na tayari leo wengi tunakula mboga. Na tulifunza vitu mingi kuhusu maendeleo, tulifunzwa kutengeneza sabuni, hata saa hii tunatengeneza mafuta ya kusaidia wasiojiweza. Ninashukuru Mungu sababu leo hii hakuna magonjwa, tunakula mzuri mboga, chakula ambaye inatusaidia na tulinda magonjwa. Basi tunaomba mafunzo mengine mwaka kesho au wakati yote ambaye wahusika wanaweza pata muda usio tupate ujuzi zaidi. Na washukuru, asante sana. Thank you.